Arahageze wama inda byarimo no muri munawe se koko nanye ndabona muri by the Pianeton Welcome Book Home Judith Yonizera. So, I'm going to go to the house. So nuko ubona arimo kugenda agera ubo aganiriza tujye gukora interview duhagarare hehe anga ku ruhande gatoya hagara hano anga ureba hano yego good yeah no funded kundi je ku ruhande I was like, I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. Oh my god. Muzana kan yanagura.
Yes. Umufashe zino ndawo. Okay. Bagufashe ndawo tuganire nari biramboye. Thank you. Wane mubwira ngo ni musabe from another mother abada kurikira Judithe kuri Instagram ni Judithe Boss Lady ni baje warasanga ama video ama photo ameranye neza n'umuzungu uri ufite amatatu. Ubwire abafana bawe mu Rwanda bamenye abatajya kuma Instagram bamenye uri ya muzungu bimeze bite. Bahamakuru. Nta kibazo rwose. Yego. Yego. Bivuze ko twitegura ubukwe vuba. Yego. Ana twa tukwaje ni wasimbuye Safi. Nabwiye ko ari umukunzi. Mu maranye igihe kingana gute? Ni nimesi ukina. Yego. Jidi ugeze Kigali niye mishinga ugiye gukora? Umushinga wa mbere ngiye gukora mfite filime yitwa Give to Kindness. Yego. How to be kind. Abantu nuko bivuze baranayikunda hanyuma rero nza kuganira n'abantu bakora filime bo muri Canada bangezaho igitekerezo ko bamfasha mu buryo kiko kugeza ku isoko nibyo ndimo mu minsi yashize nibyo ndimo kuko ni proje ndende yego nayo irahari nayo nzayikomeza nkora n'izindi hari n'izindi sohoka inyura kuri amafuta filime nayo nyirimo nayo
giving, gift kind, kindness. Yeah. I'm going to go to the next year. Uzaza gusaba no gukora